Nyaruguru indashyikirwa n'iryo zina ritubereye ni mu gihe ryaraduhamye kandi imihigo turayikomeje umuco ukorera ku mihigo mu Rwanda ushinze imizi mu karere ka Nyaruguru buri mwaka w'imihigo imihigo iteza imbere umuturage haba mu bukungu imibereho myiza ndetse no kwimakaza imiyoborere myiza imubereye birakorwa kandi ntabwo imaze guterwa irashimishije nubwo urugendo rugihari uyu mwaka w'imihigo wa 2022-2021 imihigo yawe ireshejwe akarere ka Nyaruguru kari kaize imihigo 94 yiganjemo cyane izamura umuturage hatibagiwe iy'ubukungu ndetse n'imiyoborere myiza umuturage ku isonga mu kuyigiramo uruhare rutaziguye kandi yose izimuteza imbere mu mpande zose mereye ku bukungu bwatsi iterambere ry'akarere ka Nyaruguru ubuhinzi bwashyizwe imbere maze bya bihingwa biberanye n'akarere ka Nyaruguru byari by'ibishyimbo ibiguri ibirayi ndetse n'ingano bihigwa guhingwa kijyambere ngo bitungwe abahinzi ariko basagurire n'amasoko ibi byatumye hahigwa gukoresha imvaruganda ndetse n'imbuto y'indobanure bigahingwa habanje kurwanga ubusharire hifashishwagara ngo ubusharire butaye imbogamizi mu kurumbura ubutaka bwa Nyaruguru duhinga kuri hegitari 108 ubu tuvugana izo hegitari zose zihinzaho ibigori ibigori byacu rero nkuko mubibona ni byiza cyane turateganya kubona tone 5.5 kuri hegitari mu byukuri urumva ko turateganya kuzabona umusaruro uri hejuru ya toni 500 iyo duje ubutaka na wa muntu udakunda guhinga na wa muntu utarubizi ahita agendera ku bandi tukabigisha guhinga duhinga ku mirongo tukabigisha gukoresha inyongera musaruro ku buryo buri wese ahita noneho azamura umusaruro nk'urugeri wacu kurumbya nikosa duhanira umuntu muri cooperative igishyimbo cyazamutse kikagera kuri metero 3 cyangwa enye si kimwe niyo cyazamutse kikagarukira kuri metero 1 uko uburebure bw'umuhembezo bungana niko n'umusaruro ugenda ukahagera uyu mpembezo bese kandi urabibona meta hagati ya metero 2 n'enye ubwo kuva hasi kugera hejuru rero yari metero enye urumva se kimwe n'usaruro wa metero imwe n'usaruro wa metero ubwo urumva ko umusaruro ntabwo byangana byongera umu kuko kuri ari ubu tugeze ku hagati y'ibiro 55 na 60 kuri ari imwe amaterasi yakomeze gucibwa ngo isuri ihashywe ubu hegitari 170 za ya misozi iteretse nka mitemeri zimaze gutambagizwa amaterasi y'indinganire ibi kandi byananyanye no gukora amaterasi yikora buhoro buhoro progressive terraces kuri hegitari 22 abaturage bavuga ibyiza by'aya materasi kuko noneho bagiye kujya bezi 100% ibitabagaho mbere baduha imvaruganda baduha ibirayi nk'urejo nk'umuntu murenge wa Rusenge niwe murenge wa Rukenye muri no bikano karere ka Nyaruguru ariko ndabona niwe ugiye kuba wa mbere ushingira kuki ukurebye nk'ibirayi ubyo birimo bimera ukareba hegitari badukoreye rese niba umuntu baramutereye nka hegitari twa haga amatungo kwari ugushakisha ku tungo tuduhari duto ariko ubu kubera amaterasi manini ateyeho ubwatsi ubu amatungo aziyahaza ndetse bibaye ngombwa hari n'abazagenda babugurisha umusaruro mwinshi uva mu bishanga byatunganyijwe mbere ni watumye tuguma mu ngamba zo gutunganya n'ibisigaye ngo inzara yimwe icumbi mu karere ka Nyaruguru Burundi uyu mwaka hegitari 40 zaratunganyijwe ku kigero k'100% ndetse ubirayi byahinzwemo abaturage byafashe kwivana mu bukene mu guhangana n'impeshyi ngo inshuro 3 mu mwaka zihingwe nta nkomyi hegitari 20 zo mu karere ka Nyaruguru zaravomerewe muri uyu mwaka w'imihigo wa 2022-2021 abaturage bahinga imboga abandi bavomera utubande maze umusaruro uriyongera cyane mu gufata neza umusaruro w'ibigori uyu mwaka kuba ku bwanikiro bw'ibigori bubiri ngo umusaruro ufatwe neza urindwe uruhumbu maze isoko riboneke twabikaga umusaruro umwe undi bakabutana mu rugo umwe wagendaga wangirika ariko uyu munsi nubwo utaraba wose kubera udahagije ubwanikiro ariko nibura umwishi ushoboka tuwushyira mu bwanikiro komuso musaruro wacu ugafatwa neza ntihagire uwa ibihingwa ngenga ukungu byakomeje kwimakazwa muri iyi mihigo ndetse amatevize akomeza kwiyongera maze kawa n'icyayi bihigwa kubyaza umusaruro 100% kawa iratunganywa mu nganda akarusho ka Nyaruguru kaba kohereza toni zisaga 4,800,000 ku isoko ntuzamahanga z'icyayi
ibitugira indashyikirwa mu Rwanda mu kugira icyayi kizi kandi cyiza. Singomba kubura mituweli, singomba kubura igitenge cyo kwambara. Usige ntambara nanjye igitenge numva nshaka. Ntambara urukweto numva nshaka kandi niguriye. Hagombye kubangamira umutware wanjye. Mu guteza imbere ubworozi, uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru hahizwe gutera inka intanga kugira ngo havugurwe ubworozi, ariko kandi n'inyana zavutse zirabarurwa. Ibi byarakozwe maze inka zisaga 300 ziterwa intanga, inyana 137 zavutse zirabarurwa. Ibi kandi byanagendanye no gukingira inka zo mu karere ka Nyaruguru kugira ngo zirinde indwara. Inka yararinze irinde, turamuhamagara rwose abyumva vuba ahita azadutera intanga. Tugize amahirwe rero byara inyanizi. Abandi baturage batarabyumva neza ngo bateze intanga, tuzabashishikariza ibyiza byo guteza intanga, kuko icyo gihe ubworozi buba bugenda buba bwiza, butera nyine bwa kijyambere, buzageza umusaruro mwiza ku baturage. Ni ukuvuga bakazabona umukamo, kandi n'icyo niwe muntu wagera n'igihe cyo kugurisha akaba yabona n'amafaranga ashimishije. Turabashimira rero, mukomeze muyiteho. Mu bworozi kandi byanagendanye no guteza imbere ubworozi bw'amatungo magufi, aho uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru ingurube ndetse n'inkoko zahawe amatsinda y'urubyiruko n'abagore ngo biteze imbere. Ubu bworozi ubugeze ku kigero cyiza mu guteza imbere ishoramari mu karere ka Nyaruguru. Guhanga imirimo idashingiye ku buhinzi byarakozwe, maze imirimo ibyara inyungu 400,000 iratangwa mu karere ka Nyaruguru binyuze mu mishinga minini minini yakozwe mu karere ka Nyaruguru, irimo nko kubaka kaburimbo, kubaka ibitaro bya Munini ndetse no kubaka amashuri. Ibyatumye abaturage b'akarere ka Nyaruguru uyu mwaka babona imirimo kandi babyarira umusaruro. Ibi kandi byanajyananye no guha urubyiruko ibikoresho, aho urubyiruko rwahaye ibikoresho rwihangira imirimo binyuze mu myuga bizi. Ndi umutayeri, ndabona isabune, nkabona amavuta. Murare yaragarutse rwose. Ubu ngubu aho twaboneye ubushobozi bw'imashini, tubasha kubona amavuta y'abana, tukababonera n'igikoma. Nari umuturage usanzwe ariko ndi umukene, ariko naje kwiga aha ngaha, laptop, ibikoresho ndakora, niteza imbere. Iyo ndoze ikabutura yanjye ndayigurisha, nkabona amafaranga, abantu bitambaro simbigura, bamurudodo sindugura, mfite imashini yanjye nkoreraho nta muntu tuyisangiye, aya masaha ndadoda ikanzu y'umukiriya akanyishyura. Mu guteza imbere ishoramari kandi, abaturage bakomeje kugana banki biteza imbere zinyuze mu nguzanyo zunganiwe bahabwa n'ibigo by'imari byo mu karere ka Nyaruguru. Ni inguzanyo ya 10,000,000 bizadufasha, kuko ni inguzanyo irambye y'imyaka 5, kandi iby'ibanze n'iby'ingenzi twamaze kubigeraho, kandi n'ubundi 30% mu ruhare rwa nyir'umushinga. Gahunda ya ejo heza irimakazwa, ibyatumye abaturage bizigama asaga 300,000,000 zizabafasha mu kwiteganyiriza ejo heza habo hazaza. Mu guteza imbere ibikorwa remezo, akarere ka Nyaruguru kari kiyemeje kuzakomeza kubungabunga imihanda, ariko kandi n'imihanda yindi migenderano yoroshya ubuhahirane bw'akarere ka Nyaruguru igatezwa imbere. Haize ku muhanda wa Fida Road uva ku Munini ujya Remera ya Busanze uzakora kugero cya 50%. Imirimo yabo uyu munsi igezwe heza kugira ngo abaturage bagezweho kaburimbo iciriritse, maze bahahirane koko. Amatema abiri ryabiri ryasimbuka n'Akageramo uyu mwaka yarubatswe kugero cy'100%, maze ubuhahirane butezwe imbere. Abasabaga kujya kuzenguruka mu karere ka Huye ngo bagaruke muri Nyaruguru, uyu munsi barishimira iteme ry'Akagera bubakiwe. Ibituma uyu munsi umurenge wa Ngera uri nyabagendwa impande zose. Twari tuzi uko nk'ibi bidashoboka inaha ngaha, ariko twagiye kubona tubona barabikubakiye rwose, n'iteme byiza byaradushimishije cyane. Ntawabura gushimira rwose Leta y'u Rwanda igikorwa cyiza nk'iki ngiki yadukoreye. Inkunga nk'ifumbire ya tubura yije, nta modoka yashoboraga kunyura aha ngaha yikoreye ifumbire ya tubura, zakataga ruguru zikazenguka kuko bayidushyiraga hano hafi ku munteko. Ariko ubu ngubu noneho urabona yuko imodoka zizaba zihita zinyuraho zikata zitugeraho vuba cyane. Usibye na tubura, hari nk'abantu tuba dufite ibikorwa byo guteka nk'amakara, umuntu afite nk'ishyamba, ugasanga imodoka yajyaga gutwara amakara iyatwara nk'aha hafi yagombaga kuzenguruka ikazajya hano ikongera igasubirayo, ariko ubu ngubu tuzajya inyura hano ikahita yihuta ikahita igera hano hafi. Kugerwaho n'amazi meza mu karere ka Nyaruguru ntibikiri umugani, ahubwo byabaye impamo. Uyu mwaka w'imihigo amazi meza akomeje gukwirakwizwa hirya no hino mu karere ka Nyaruguru. Ibi byatumye muri uyu mwaka
umuyoboro wa kilometero 16 uhuza Kivu na Nyabimata wubakwa kugira ngo abaturage batuye muri uwo muhora bahabwe amazi meza. Ibi kandi byanajyanye na nyubukangurambaga bucishikaza abaturage gukomeza kujyana amazi meza mu ngo zabo, maze imiryango 231 igeza amazi meza mu ngo zabo, indi 632 yegerezwa amarobine ngo abashe kuvoma hafi yabo. Ikintu byadufashijeho cya mbere twanywaga amazi atagira isuku, ubwo ugasanga abana barwaye impiswi n'abakuru n'uko, kandi nayo ubwayo kuyabona byaratugoraga kuko twayakuraga kure, ariko aho tuyaboneye ubungubu rwose abantu barakaraba, abana baranywa amazi meza nta kibazo gihari. Mu kurengera ibidukikije, akarere ka Nyaruguru gasanzwe ari isoko y'ibikomoka ku mashyamba, uyu mwaka w'imihigo ayo mashyamba yahise kuvugururwa kugira ngo amashyamba akomeze gutezwa imbere, maze muri uyu mwaka hegitari 212 z'amashyamba zirasazurwa ibigerwaho ku kigero k'100%. Ibi kandi byanajyaniranye no gukwirakwiza ibiti by'imbuto, aho ibiti 2021 byahawe abaturage ku kigero k'100%, uyu muhigo nawe ureswa. Mu guteza imbere ubuzima mu karere ka Nyaruguru, twahize ko ubuzima buzira umuze buba isoko y'amajyambere ku baturage b'indashyikirwa batuye mu karere ka Nyaruguru. Ibi byatumye muri uyu mwaka w'imihigo akarere ka Nyaruguru kiyemeza ko abaturage bapimwa indwara zitandura NCDS. Ibi byarakozwe kandi bifasha abaturage gukomeza kubungabunga ubuzima bwabo nyuma yo kumenya uko ubuzima bwabo buhagaze. Icyorezo cya COVID-19 kibasiye u Rwanda n'isi muri rusange, mu ndashyirwa za Nyaruguru muri uyu mwaka w'imihigo hahizwe ko bagomba kugihashya 100%. Ibi byatumye hashyirwaho ibikorwa remezo bifasha mu kubungabunga ubuzima ariko harwanywa icyorezo cya COVID-19. Amagenzura akomeza kugenda akorwa kugira ngo commande poste yabo y'akarere ka Nyaruguru ndetse n'iz'imirenge hirya no hino zikore neza, maze icyorezo cya COVID gihashywe. Dushishikariza abatugana gukaraba intoki, kwambara agapfukamunwa neza ndetse no gushyiramo intera. Nk'uko mwabibonye hano kuri ubu bukarabiro, haba hari umuntu ushinzwe gukarabya abantu, uwuje wese agakaraba akambara agapfukamunwa neza ndetse abantu bagashyiramo intera hagati yabo. Ariko si ibyo gusa, kuko mu biganiro dukora bya buri munsi mu gitondo mbere y'uko tuvura mu maserivisi yose atandukanye, yaba aho baboneza urubyaro, yaba aho bakingirira, yaba aho basuzumira, habanza gutangwa ibyo biganiro, abaturage bagashishikarizwa kubahiriza amabwiriza ya COVID. Mukomeza guteza imbere ibikorwa remezo byo mu buzima, uyu mwaka w'imihigo poste de sante 6 zarubatswe. Abaturage bivurizaga kure yabo, uyu mwaka barivuga imyati zi poste de sante zubatswe kuko zabavunya amaguru bakivuriza hafi yabo, ntibongere kurembera mu rugo cyangwa ngo bahure n'izindi mbogamizi zari zo zose zatuma ubuzima bwabo bujya mu kaga kubera kwivuriza kure. Imendo kezanye nuko abaturage bazajya bivuriza hafi badakoze urugendo rurero. Kuva hano tujya kwivuriro twagendaga amasaha 2, ariko ubu ngubu bibaye byiza kuko ivuriro ryatwegereye, utabashaga kujya kurazajya yivuriza hafi. Impinduka ni uko tuzajya twivuriza hafi. Kuva hariya tugira inyombye byatuvunaga cyane cyane cyane, nk'iyo twabaga dufite nk'umubyeyi, hari igihe twafataga nk'umubyeyi utwite igihe cyo kubyara kigeze kumugeza imyenge bikatubira ikibazo, ariko nyakubahwa muyobozi hano bana ni hafi cyane bizatworohera cyane. Ubwo ibyo ni ukubashimira. Abaturage b'umurenge wa Mata kuri centre de sante ya Nyamyumbu uyu munsi barishimira cyane ko barimo babyarira hafi yabo. Ibivuga nyuma yo kubaka materinite igezweho kandi nziza ugeranyije niyo bari bafite yari nto cyane kandi itari yujuje ibisabwa. Nishimiye ko nabyariyemo ano materinite. Hano harisanzuye, ni heza cyane. Ahantu twabyariraga bisanzwe hari hato cyane, twavangavangaga abaje kwivuza ubusanzwe, ugasanga twahuye nk'abatatu cyangwa bane, tukabura ahantu umuntu yajyamo, bikagusaba ko wowe wabyaye bwa mbere ugasanga undi aje none ako kanya, ugasanga uhita utaha ugahita ari ngombwa ugataha kubera ubuto bwabo hari hato cyane. None nishimiye yuko rero twabonye amatinyuka mashyashya, harisanzuye, ni heza, ni hagari. Ubwisungane mu kwivuza uyu mwaka ntago bikiri ibyo guhatiriza abaturage, bo ubwabo bamaze kumenya neza akamaro k'ubwisungane mu kwivuza. Ibitumye mu myaka 5 ishize aho akarere ka Nyaruguru kabaga kari kugero cya 60%, uyu mwaka akarere kesheje umuhigo kari kugero cya 99%. Ibitumye Nyaruguru iza ku mwanya wa kabiri mu Rwanda hose
mu gusoza umwaka w'imihigo bari kubwisungane mu kwivuza neza agashya kazwi nka bikore kare ngereyo ntavunitse ni kamwe mu buryo bwifashijwe mu gutanga ubwisungane mu kwivuza umuturage agomba kwishyura mituweli kwagiye tugabajyamo inshuro 10 abaturage tukagira registre muri buri mudugudu umuturage akajya yizigama ashingiye ku bushobozi afite kugira ngo azarangize kwishyura mituweli bitamugoye kandi atayishyuriye icyarimwe mituweli muzi ko itangirana n'itariki ya mbere kwezi kwa karindwi twatangiye umwaka w'ingengo y'imari mituweli de sante abaturage bose batuye akagari ka Muhambara biyishyurira bararangije kwishyura mituweli imari uzatangira ku itariki ya mbere kwezi kwa karindwi nayo mituweli abaturage barangije kwishyura ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa kane inyungu ugiye mbonamo bituma iyo urwaye utarembera mu rugo utavuga ngo ubwa bwisungane wa mwaka nitugeramo ntarabona nzaguma mu rugo mparembera kandi bikanatuma uyatanga buhoro buhoro bitagusaba guhita wihutisha utavunitse cyane mu gukomeza kandi kwegeza abaturage serivisi z'ubuzima uyu mwaka haguzwa ambulance imwe yatumye abaturage boroherezwa ku ngendo zigana ku bitaro bikuru mu gukomeza gufasha abana bari munsi y'imyaka 5 kugira ubuzima buzira umuze gahunda nyinshi zashyizweho kugira ngo abo bana bakurane ubuzima buzira umuze batagwingiye cyangwa ngo bagire imirire mibi abajyanama b'ubuzima bo mu karere ka Nyaruguru nibo bafashe iya mbere bafasha abaturage kugera kuri serivisi z'ubuzima zirinda abana bari munsi y'imyaka 5 kugwingira no kugira mu mirire mibi icyo byafashije umuryango nuko icyo gihe umubyeyi iyo mwigishije nyine amenye uburyo agomba gufata umwana we neza akamugaburira indyo yuzuye igizwe ibyubaka umubiri ibitera imbaraga ndetse n'ibirinda indwara byose twabibasobanuriye umwana bitumufasha gukura neza uje nahuje ababyeyi bagize abana hano twakurikiranye bafite imirire mibi nabazanye hano bakora agatsinda iryo tsinda ababyeyi bamfashije gushaka izina turyita ukundwa na bose ahanini kenshi njye nabikoze kugira ngo nkomeze nkurikirane abo bana bagize imirire mibi hatoya batazajya muri komino tugasanga ntago menye uko etat nutritionnel yabimeze gukomeza kandi gufasha abana bari munsi y'imyaka 5 kugira ibanze ryiza ry'ubuzima bwabo uyu mwaka w'imihigo hubatswe ECD imwe mu murenge wa Ngera ifasha abaturage kubona ahantu barerera abana babo batoya ngo bagire ibanze ryiza mu mirerere yabo umwana yatangiye kwiga hakiri kare mu byukuri bifite icyo bimumarira mu buzima bwe bw'ishuri buri imbere umusaruro ntabwo duteze twari tugereje ari igikorwa kubona inzu gusa yubatse umusaruro nyamusaruro dutegereje ni ukubona abana bavuyemo bagakomeza bakazamuka mu myaka ntazi imbere aha ngaha umwana akazaba avuga ko umusingi w'ubuzima bwe yabukuye muri iri shuri twubatse kubera yuko yahatangiriye hakiri kare bikamufasha gukomeza n'ubuzima bwe mu kuzamura uburezi mu karere ka Nyaruguru uyu mwaka w'imihigo usize akarere ka Nyaruguru kari indashyikirwa mu kubaka ibyumba by'amashuri n'ubwiherero bifasha abanyeshuri kugabanya ubucucike ndetse no kwiga neza uyu mwaka w'imihigo ibyumba 540 byarubatswe maze ubwiherero 750 nabwo burubakwa kwa ayo mashuri kugira ngo bifashe abanyeshuri kwimakaza isuku uyu mwaka w'imihigo kandi urangiye akarere ka Nyaruguru gafite ibigo by'amashuri 8 bishya byubatswe muri ibyumba by'amashuri byubatswe muri uyu mwaka ababyeyi bagiraga impungenge z'abana bo bakoze urugendo rurerure bagana ishuri uyu munsi bishimira cyane ibyiza bagejejweho kuko abana babo batazongera kugira impanuka mu muhanda nk'uko byahoze mu minsi yo hambere iri shuri rigizwe n'ibyumba 9 na biro y'umuyobozi ya 10 ni ishuri ryagiye ahantu wabonaga ko abana bigaga baturuka kure kuko bigaga kuri ecole primaire Rusenge kuva hano ujyayo ngeranije ni kilometero 5 nabura eranye n'igihe cya vizio tugezemo twebwe twiga twarambikaga iwe hasi iri shuri rirashimishije cyane barakoropa nta myanda ihari umwana uko yaje asa niho atahasa imyambaro ku birenge uko yaje yoze niko atahasa uburezi kandi bwanajyanye no gukomeza gukangurira abanyeshuri kugana ishuri abataye amashuri bayasubizwamo ndetse abanyeshuri ntahigwa ko bakomeza kwiga neza kandi bigerwaho 100%. Abakuze batazi gusoma no kwandika uyu mwaka nabo barigishijwe kandi bamenya gusoma kwandika no kubara abaturage bakuze 2250 nibo bigishijwe gusoma kwandika no kubara hirya no hino mu karere ka Nyaruguru uyu munsi bakaba binjiranye n'abandi mu iterambere rirambye bafite ubumenyi bamaze kujijuka
Mwiterambere z'indashyirwa za Nyaruguru twahize kuzamukira hamwe nta usigaye inyuma. Mu kubigeraho gahunda ya VUP yabaye umurongo mwiza uhamye, maze abasaga 2,705 bakora iminsi 72 ndetse bagahembwa mu minsi 10 barangije imibyizi yabo. Ibi byatumye biteza imbere binyuze muri imirimo y'amaboko. Ubuhamya bwabo sagaseseshwa rumuri kuko bavuga baranguruye, bashimanya kwa Perezida wa Repubulika wazanye gahunda nziza nk'izi ziteza imbere abatishoboye. Muzehe ahantu hadukwiye habihakomeye cyane, twari twarawishe twaruhiranye twasaziye ku nshuro twibuka pe aduha akazi rwose. Njye nabaga n'ahantu mu nzu itasakaye, nuko nago tudutegura rwose ku gafaranga nyine yampaye yampejeje nyine. Mu kuri ni umubyeyi akwinduye ahakomeye rwose. Umutubwire utahari hose muzehe we, utuzahoreho utayaguhaye impundu zose, uzahora amateka uruhimbi. Ubu ngubu uranacuza akagurube abo yahaye zagira inka. Abafite imishinga myiza kandi nabo uyu mwaka w'imihigo 176 bahawe miliyoni zisaga 36 ngo imishinga yabo ifashe imiryango yabo gutera imbere. Mu gufasha abatishoboye, Akarere ka Nyarugumigo y'uyu mwaka kari kahize gutanga gahunda ya Gira inka Munyarwanda, igakomeza kugenda zigera ku batishoboye kugira ngo nabo bakamirwe. Umwaka w'imihigo urangiye inka 850 zitanzwe muri gahunda ya Gira inka Munyarwanda. No gufasha abatishoboye mu cyiciro cya mbere, Akarere ka Nyaruguru kahize kubafasha kugira ngo bateze imbere ubuhinzi bwabo, aho bahawe imbuto y'indobanure ndetse n'inyongeramusaruro kugira ngo nabo bahinge beze. Urubyiruko ruvuga mu miryango mu cyiciro cya mbere nabo rwahawe amahirwe maze rujya mu mashuri, rwigishwa imyuga ndetse ruhabwa ibikoresho kugira ngo rukomeze rwiteze imbere binyuze mu myuga bize. Abatishoboye barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batagira aho baba, imiryango 17 yo mu Karere ka Nyaruguru yatujwe neza, itandukana burundu no gucumbika cyangwa kuvirwa kuba baga mu nzu zishaje. Inzu rwose barashimye. Narashimye. Imana yamwishimye, narashimye. Ati ubuhono noho nino busho rwose, yampaye uburiri bwiza, ndaryama neza. Ati wakoze. Atagushimira. Noba nguba atarama n'indi. Abana bari mu bigo by'inzererezi basubijwe mu miryango yabo, maze uyu munsi batangiye gufatanya n'abandi kubaka urwa babyaye bari mu mashuri kugira ngo bongere ubumenyi. Aba bavuga ko bishimiye cyane kuba uyu munsi noneho baragotse mu miryango yabo, aho banezerewe. Ako nyuma baze akarere kaza kubajyana kamanukisha nabo kujya mu ishuri, kampaye amakaye, iniforome ndetse n'ibyo kurya muhira. Ena bafata neza kuko nagarutse muhera, ariko mbere nari ikirara, ariko ubu nagarutse muhera nzi mu ishuri. Gutanga amashanyarazi byarakomeje muri mwaka w'imihigo, maze imiryango 300,000 igezweho amashanyarazi, itandukana burundu n'umwijima, ahubwo aya mashanyarazi abafasha mu kwihangira imirimo no kwiteza imbere. Abari batuye mu manegeka muri uyu mwaka w'imihigo bayavanywemo kugira ngo bature heza, batazahura n'impanuka izo arizo zose zaturuka aho batuye. Naho mu guhangana n'ingorane zugaje imibereho myiza y'abaturage, abari bafite inzu zitameze neza barasaniwe inzu zijya ku kigero cyiza, kandi uyu munsi nabo barashima. Ubwiherero 210 burubakwa, ndetse ubundi bwiherero 8,873 burasanwa kugira ngo isuku ikomeze yimakazwe hirya no hino mu Karere ka Nyaruguru. Abantu bongera kuri Kagame, kuri Paul Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mumushimire, mumushimire. Tumukecuru witwa Vuguziga Mariana aragushima, ntiyagiraga aho kuba, none ubu arahafite yica heza. Umwumbwe ati warakoze ibyiza yankoreye, anka mituweli, anka gira inka n'amatara, ubu ndakanda ku gikuta. Yewe ngiye kuvuga ibyo Kagame yankoreye bwacya bukira. Abaturage bakomeje guhabwa ubutabera, aho imanza zabaye itegeko zarangijwe burundu, ndetse abaturage hifashishijwe abunzi bagahabwa ubutabera bwunga. Ibitabo by'irangamimerere bikomeza kugenda byuzuzwa, abavutse, abapfuye n'abashyingiwe bose bakomeza kugenda bandikwa mu bitabo by'irangamimerere. Itorero ryo ku mudugudu ribura urubuga rwiza rwo kwimakaza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda, ndetse no kwishakamo ibisubizo ku baturage batuyeho ku mudugudu. Akagari n'umudugudu ntangarugero biza gufasha mu gukomeza guteza imbere imiturire myiza mu baturage, ariko kandi no kwishakamo ibisubizo. Uyu munsi akagari ntangarugero gafite ibipimo 39. Abagatuye bemeza ko byabagiriye umumaro cyane, kuko uyu munsi babayeho neza ugereranyije n'uko byari bimeze mu minsi yo hambere.
kimeze neza igikoni cy'umudugudu kirakora muri uyu mudugudu wacu wa Gisozi kandi kizakomeza gukora kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza ikayi yakaba ari ikayi y'umudugudu ikayi kayuzuzwa neza ndetse n'igitabo n'ikayi y'abinjira n'abasohoka ikindi ni ugushyira mu bikorwa ingamba zo kwita ku buhinzi n'ubworozi ibyo nabyo tubabikora neza kandi ibintu bikarushaho kugenda neza ubuyobozi bwacu bw'umudugudu ntabwo turi inyangamugayo ubunyangamugayo burahari kandi inzego zacu ziruzuzanya ikibigaragaza ni uko nta mutwarasibo duhurira hamwe tugahuza hamwe n'ibitekerezo n'ingamba ndetse n'ibikorwa tukabihuriza hamwe barahinga bahuza ubutaka kabihingwa bimwe bibyara umusaruro kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina muri uwo mudugudu wacu no gusambanya abana ntabihari naho ibigo bitakuraga neza IDO Projects mu karere ka Nyaruguru uyu mwaka abaturage batangiye guhabwa serivisi nziza ziturutse muri ibyo bigo yaba community center amakusanyirizo y'amata n'ibindi uyu munsi birakora neza kandi bishimwa na bose ko bigeze ku kigero cyiza imihigo y'akarere ka Nyaruguru uyu munsi kuba indashyikirwa mu mihigo byabaye intego gusa intambwe iracyari ndende ariko imbaraga zirahari ubushake bw'umuturage ku isonga ubuyobozi bukaba hafi maze umufatanyabikorwa kunganira indashyikirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza.